Mbahereje ikaze abantu mwese mukurikiranye iki kiganiro hano kuri Edezze TV. Niby'agaciro gakomeye cyane. Uyu munsi hari ikibazo nshaka kubaza cyane cyane ku babyeyi bacu bari hano muri Amerika. Ese waba warigeze kwibaza impamvu urubyiruko rwinshi rurangiza high school ariko hafi ya bose ntibagende kuma university? Njya ndabona abantu benshi urubyiruko rwinshi ruri ku graduatinga high school, tukishima tugaselebratinga nyine imiryango ikishima, ariko twarindira ngo turebe abazagerageza gukomeza ugasanga ari hafi ya ntabo. Ese nawe waba wibaza impamvu bimeze bityo? Ni ukubera iki urubyiruko rwinshi rurangiza high school ariko hafi ya bose ntibakomezemo? Ese batekereza ko kurangiza high school bimaze? Ese nicyo cyiciro cya nyuma hari? Ni ikihe kibazo kiba gihari? Impamvu imwe ibitera ituma mubona abana banyu barangiza high school ariko ntibakomezemo nuko baba badafite intego, they lack vision. Benshi bagenda kuri high school bakiga bakarangiza bakagraduating, ariko kubera ko batasetinze intego, batihereje intego mu buzima bwabo, batazi ibintu bakeneye, kandi kuja kuri university buri muntu hari ikintu runaka aba ari kwigira. Niba ari umunasi aba ari kwigira ubunasi, niba ari umudokta aba ari kwigira ubudokta, niba ari umwarimu ari kwigira ubwarimu. Ariko kubera wa mwana wawe atihereje intego y'ibintu runaka, ugasanga agarukiye muri high school. Ikindi, abana benshi ntabwo bazi guhitamo, ntabwo bagira amahitamo meza. Benshi usanga igihe bakiri muri high school baratangiye gushaka utuzi duke dukeya turi kubahereza amafaranga amadolari 10-15. Rero kubera batangiye kubona turiya dufaranga turi kwinjira mu gihe yarangije high school, ntabwo akeneye gukomezamo kubera ko atekereza ko turiya dufaranga tumaze, kandi ari amahitamo mabi. Ugasanga umwana wagahisemo neza agahitamo kuja ku ishuri, wenda akaba yakahinduye ubuzima bwe, akaba yagahinduye na generation ye iziri kuza, nanga si n'ibindi binyejana biri kuza, ahubwo ugasanga nawe abaye nk'ababyeyi n'abasogukuruza be batagize amahirwe yo kuja ku mashuri. Ni ikibazo gikomeye cyane. Birashoboka ko ntakaje nkabivuga, birashoboka ko nakwihorera, birashoboka ko buri muntu wese yakwiryamira ntabivugeho kubera ko hari ibintu abantu badakeneye kumva. Abantu benshi bakeneye kumva ibintu bashimisha gusa, ibintu nyine bisekeje gusa, ibintu bitagira akamaro. Ariko i community kugira itere imbere, biragoye kugira ngo itere imbere mu gihe itiga, itijijura. Urubyiruko rwinshi kano kanya ruri muri Amerika rutekereza yuko rufite ubwenge kurusha ababyeyi babo, ariyo mpamvu batanumva, ariyo mpamvu ikintu cyose mubabwira
rimwe na rimwe bigoye kugira ngo babyumva kubera ko batekereza ko bafite ubwenge bwinshi. They think they are more smart than the parents. They don't want to listen. Abenshi muri bo batangira gufata ibiyobyabwenge bakiri bato bakiri muri high school ku buryo bajaga no kurangiza ubwenge bwabo bwarahindutse. Ubwenge bwose bwarigendeye. Urubyiruko rwinshi ntabwo ruzi icyo ruri rwo. They don't know who they are. They don't know their life experience. Iyo umuntu azi icyari cyo akamenya amateka ye, akamenya aho yavuye, nahakeneye kuja, bimumfasha mu myitwarire yaba arimo muri kano kanya, kandi bikanamufasha mu gihece cy'ahazaza. Diguri ya mbere umuntu ashobora kubona mu buzima iruta izindi zose ni diguri ijanye na life experience, ubuzima bw'umuntu, amateka y'umuntu. Niyo diguri ya mbere yigisha kurusha diguri yariyo yose ushobora kuzabona ku mashuri gariho gose. Ariko urubyiruko rwinshi kubera nyine rutigishijwe n'ubuzima bw'ababyeyi babo bashobora kuba baranyuzemo, niyo mpamvu usanga rudashishikarijwe no kwiga. Abandi muri bo iyo barangije high school batekereza ko bagifite umwanya uhagije wo kuzakomezamo. Ararangije akavuga ati kamaze nakora akazi nzakomezamo igihe cyarije cyose. Ariko ntiyibaze yuko uko imyaka igenda iriyongera inshingano ziraba nyinshi, ibyo gukora biraba byinshi. Niko usanga intego zimwe na zimwe umuntu agenda arazifuta mu buzima bwe. A lot of them, after completing high school, they think they have enough time. They think they can go back to school at any time they feels like. But I want to remind you that as you keep on growing, your visions, your dreams get narrowed down. Uko imyaka igenda iriyongera, intego zawe, indoto zawe zigenda ziragabanyuka ziraba nkeya. Niba mu myaka 18 waravugaga ngo nziga wenda ngere muri ndangize masters, doctorate, niba waravugaga ngo nzaba umudoctor, niba waravugaga ngo nzaba umucuruzi ukomeye, igihe cy'uzaba ugeze imyaka 50 nanga si 40 za ntego zawe zagenda ziragabanyuka kubera ko uzasanga ko nta gihe gihagije ufite cyo kugera kuri za ntego zawe. Biraruhije ko community yatera imbere, biraruhije ko community yahinduka mu gihe urubyiruko rwinshi ruba rutitaye ku bijyanye n'amashuri. Kandi amateka yanyu ntayahinduka mu gihe mutaje ku mashuri. Biragoye cyane kandi birababaje. Ababyeyi benshi batekereza ko kuba abana barangije high school biba birangiye araho ngaho, barishima bakagera nyine abana barangije. Ariko by'ukuri nta kintu na kimwe baba barize. Niba ukeneye kugira ngo ubyumve neza ibyo ndi kugusobanurira ko umwana warangije high school nta kintu yize, nazamara kugraduatinga uzamubaze ese wigiye iki. Iyo umuntu wagiye nyine yize gusanga umudoktari akubwira nigiye ubudoktari, umunasimu nabayo nigiye ubunasi, umwarimu nigiye umwarimu, nigiye bya computer nyine, nigiye ikoranabuhanga,
uzabaza ikibazo umwana wawe warangije high school ese none wigiye ni uzabyumva neza ibyo ndukubwira ko umuntu warangije high school nta kintu na kimwe aba yarigi ariyo mpamvu ni yarangije ntabwo abagaze ico gukora ikintu akora cyonyine nukuja mu kazi nyine agakora nka kazi kajanye na kameze nkako na wanakora reka dushishikarize abana bacu gukomeza amashuri reka dushishikarize abana bacu kutagarukira gusa muri high school ahubwo kugira intego zisumbuyeho kwagura imitekerereze yabo kwagura dreams zabo vision zabo birenze muri high school nibyo bintu bizatuma community zitera imbere nibyo bintu bishobora gutuma society ihinduka